ubundi cyane na unitege neza neza dadi mureba neza niko apotre ewana urabona ukuntu dadi arimo kwitegereza ayiwe umutware wanjye yafashijwe disi ayibonye nari nabyitegereje nari nabibonye kare cyane ariko se apotre pastor Julienne wowe buriya iriya love ya Stanley Kabanda bishop uyibona ute iriya bayita true love no kore ni true love reka yani nuri love nuko ni kabisa manage kaniwa rizere ko na Oliva anga aiko Oliva na hono kunu nezero cyane wagira ngo ryohero rwose n'urugurushya mu byo butangaje cyane ameza ate Jamari eh ya numugabo mwiza numugabo mwiza kabisa Oliva hanyuma se bimwibwirira byumva ariko sha teka amatwi nawe uvuka na gukunze kabisa bitangaje Imana iguha umugisha ndetse akwisashe namwe rero abumva mwese ikiganiro ntawamenya mufite gahunda dore urukundo nyakuru ko rumeze dore ngiki cy'Imana ibashakaho nuko mwubaka kandi zigakomera reka mbasengere uwiteka mana y'imbaraga ndagushimye kandi ndaguhimbaje uwiteka mana ku bwingo ndagushimira uwiteka mana ko ari utangira urugo kandi ko rukomeza sabiye abantu bose bashatse mvubaha n'abandi bapanga gushaka mwami kugera ngo urinde ingo zabo zikomere mwami komeje kuvunaguriza imbaraga n'imyuka mibi yose isenyagura ingo mwami teze impfu za hato na hato ya mwami mu izina rya Yesu Kristo Nazareti maze umwuka we n'amaraso ya bitwikira ingo zose icyubaro cyose cy'Uwiteka Imana yo mu ijuru urakoze Mana kubyumvise mu izina rya Yesu Amen rero ikiganiro nawamenya ni ikiganiro nyine nk'uko iteka ryose nkwibutsa kigambire mu by'ukuri gukomeza no gutera inkunga no kuankuraje abantu bashatse cyangwa bashatse kugira ngo barusheho gukomerera mu ngo zabo twirinda cyane cyane imyuka idutera igasenya ingo zacu igateza abana bacu kwandagara ikaza n'impfu za hato na hatoya mu bashakanye kugira ngo mu by'ukuri dukomeze kwishimira isezerano ry'iringiri ry'urushako rero niba ukomeje kujya utega amatwi ikiganiro nawamenya nawe ujye ukisharinga n'abandi kandi dufatanye gusenga dusenyagura uyu mwuka nk'uko bisanzwe rero ikiganiro cyitwa ikiganiro nawamenya kiboneka kuri YouTube rero mu by'ukuri niba ubona ko bikwiriye kandi ukabona ko ntacyo bigutwaye ujye hepfo gatoya ukande subscribe ubundi ukore like ndetse na comment kugira ngo nange nkomeze numve ibitekerezo bindi bituruka kuri wowe rero Imana iguhe umugisha nagira nti urakabaho